ndasaba kugira ngo ntihagire mu by'ukuri umuntu urangara, ntihagire umuntu yewe sinzi uko nabivuga. Icyo nifuza ni uko twese twahuriza imitima hamwe. Amina. Birashoboka ko hari uwaba yarushye, hari uwaba yarambiwe, ariko icyampa kano kanya dusigaje kandi gatoya nta nubwo ari kanini ugereranije n'umwanya tuba dufite, sibyo? Ntekereza ko twese tuba dufite imyanya myinshi tujya dupfusha n'ubusa, ariko nizeye ko aka kanya tutaza kumva ko tugahombye. Amina. Ndashaka ko buri wese aza kumenya ko ari umwanya yatanze nk'igitambo imbere y'Imana, kandi igitambo cyemerwa gishimwa n'Imana, cyane iyo tubikoze tubikunze bivuye ku mutima. Imana ibaho umugisha cyane. Ndagira ngo rero twese dufunguke mu mitima, twumve ko tworoshye imbere y'Imana. Ntihagire umuntu wumva aremereye, ahubwo twese twumve ko tworoshye imbere y'Imana. So kugira ngo ijambo ry'Imana nirivugwa, ijambo ry'Imana nirivugana n'imitima yacu n'imitima yanyu, buri wese abashe kuvuga amina, buri wese abashe kuryishimira, abashe kurinezererwa. Imana ibaho umugisha cyane. Nzi neza ko nta kindi kintu gifite agaciro imbere yacu uretse ijambo ry'Imana. Ntacyo. Nta kindi kintu gifite agaciro. Sinzi amatelefone, sinzi nimba muri gusoma, sindababwira aho musoma, abari gusoma sinzi aho mwabivanye. Ubwo nimba muri gusoma ntabibabwiye, ubwo mufite ibyanyu mwibereyemo. Ariko nizeye ko nkuko mbivuze twese tugiye guhuza umutima n'inama. Amen. Uwiteka rero abaho umugisha cyane. Icyo nifuza kandi namwe nicyo mwifuza nuko mw'iyi minsi igoye kuyibamo, mw'iyi minsi ruhije, twese twaba turi tayari kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Ese umwami Yesu agarutse uyu munsi yagutwara mwene data mushiki wawe? Ntabwo nkeneye kunsubiza, ariko ndasaba ko utekereza kabiri. Ndifuza ko watekereza kabiri kugira ngo umenye nimba mu by'ukuri ukiri ku rufatiro rw'ibyo twizera. Amina. Umenye nimba ukiri mu ijambo, nta kintu cyaguhungabanyije, nta kintu cyagutwaye ngo kibe cyakujyanye hirya y'ubushake bw'Imana. Ntabwo aho ngaho simba nkeneye umuntu wambwira uko ameze, ahubwo mba nkeneye ko imitima yacu twese tuyereka Imana, tukayikingurira Imana, ikirukanamo ibigerageza gushaka kutubuza umwanya. Imana ibaho umugisha cyane. Reka tudatinze dusome ijambo ry'Imana. Turasoma muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 2 n'uwa 3. Turasoma muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 2 turageza ku murongo wa 3. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Eske mukunda ijambo ry'Imana? Mukunda ijambo ry'Imana? Imana ibaho umugisha nimba muri kunda, kandi igihe cyose risomwa rigomba kunezeza imitima yacu. Turasoma rero mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana, nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Imana ibaho umugisha. Iri jambo ryakabaye ridushimisha, ritunezeza, twavuga amen. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Iri ni isezerano ry'umwami. Nuko turajya no muri Luka 17 ku murongo wa 28 n'uwa 30. Twagahereye wenda kuri 26, ariko turahera kuri 28 kugeza kuri 30. Turakomeza dusome mu izina rya Yesu Kristo, kandi twubashye Imana mu mitima. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeramo. Amen. Imana ishimwe cyane. Turacyagenda, ntabwo turasoza gusoma. Mu Tesalonike ba mbere igice cya 4 ku murongo wa 13 kugeza kuri 18. Ni ibyanditswe byinshi ariko muri hangana. Imana ibaho umugisha. Ku murongo wa 13 mu Tesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 13 turageza kuri 18.
ariko bene data ntidushaka ko mutamenya ibyo abasinziriye mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziririye muri we. Amen. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziririye muri we. Abasinziririye muri nde? Muri Yesu. Ubwo no kuvuga ngo abavuye mu mubiri bari muri Yesu. Turi kubyumvikana? Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Iyo tuvuze abasinziriye mwumva ibyo tuvuze? Tuvuze abapfuye cyangwa bavuye mu mubiri, ariko burya abakristo ntabwo bapfa ahubwo barasinzira. Amina. Kuko tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga, cyo ni icya mbere, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye, cyo ni icya kabiri, n'impanda y'Imana, icyo ni icya gatatu. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuranwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Amen. Tugiye gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Ayo magambo n'amagambo akwiye kumara umubabaro. Nimba ari umuntu wabaye, nimba ari umuntu ufite ibibazo, nimba ari umuntu ufite intimba mu buzima, aya amagambo y'ibyiringiro akwiriye kumara umubabaro. Amina. Niyo mpamvu dukwiriye kubwirana ko umwami wacu agiye kuza, hanyuma tukaruhuka. Umwami agiye kuza tugasiga iyi miruho n'imihati. Yari amagambo meza yakabaye ari hagati muri bene data n'abashiki bacu, tuvuga tuti Maranata, umwami araza vuba, umwami araje. Hanyuma bigatuma imibabaro n'agahinda bishira. Amina. Imana ishimwe cyane. Noneho turajya mu Bakorinto ba mbere, nicyo cyanditswe ngira ngo hari cyanyuma tugiye gusoma. Mu gice cya 15 ku murongo wa 51 kugeza kuri 54 turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Dore mbamenere ibanga. Ndasubiramo. Dore mbamenere ibanga. Ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa. Amina. Ntabwo tuzagira gute? Ntabwo tuzasinzira twese. Mu yandi magambo nuvuga ngo ubwo umwami wacu Yesu azagaruka, aje gusoza ririya sezerano ryo muri Yohana 14, aje kudutwara kugira ngo ahari natwe tuzabeyo, azasanga hari abasinziriye ariko hano abakiri maso. Muranyumva neza? Ntabwo muri kunyumva. Mundi kure. Yaba mwari mwicaye nk'ari yambareba neza, byari kungwa neza cyane kurenza. Amina. Ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nka kuguhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Nuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo azasora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. By'ukuri aya ni amagambo meza, ni amagambo yakabaye amara imibabaro koko, ni amagambo y'ibyiringiro. Hari ibyiringiro yuko bene data bapfuye bapfira mu mwami, hahirwa bapfa bapfira mu mwami. Ijambo niko rivuga, bene data bose bapfuye bizera umwami Yesu Kristo. Hari ibyiringiro yuko igihe kimwe bazazuka tukongera tukababona. Amina. Ndetse biranashoboka ko hagati yacu hari abandi bazasinzira, ariko hari n'abandi bazasangwa bakiri bazima. Amina. Nuvuga ngo waba warasinziriye, mu yandi magambo waba waravuye mu mubiri, ariko ukava mu mubiri uri mu mwami, ugasinzira uri mu mwami.
aho ngaho nta gahinda karimo. Amina. Niyo mpamvu tudakwiriye no kugira agahinda kubwa bene data bagiye aheza kuruta aho turi twebwe. Branham ni uvuga ngo ahantu dutuye ni mu nzu y'indembe, aha ku isi ni mu nzu y'indembe. Kubera iki? Kubera ibyaha, kubera urupfu. Turi kumvikana. Ariko aheza ni mu ijuru. Amina. Bibiliya itubwira ngo niho dutegereje umukiza kwa azava. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Azaje gukora iki? Bibiliya itubwira ngo azaboneka ataje kongera kuboneka kubwo kwitamba, ahubwo aze kubonekera abo yacunguye kugira ngo abazanire agakiza. Wenda wamaze uti se kwabo yacunguye yabahaye agakiza ku musaraba igorogota, ubwo azaba bazaniye agakiza gute? Yesu Kristo mu gihe yazaga yapfuye kubw'ubugingo bwacu. Amina. Yacunguye ubugingo bwacu, ariko imibiri yacu iracyari mu bubata. Turi kumwe neza? Niyo mpamvu turwara, niyo mpamvu dusonza, niyo mpamvu tugira ibibazo n'ingorane zitandukanye zo mu buzima. Ni ukubera ko tukiri mu bubata kubw'icyaha cyazanywe na Adamu. Turi mu ngaruka z'icyaha cyakozwe mu itangiriro. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu tuvuga ngo Yesu azaboneka ubwa kabiri, kuko yabonetse ubwa mbere ari mu Isiraheli, aza bwa mbere yaje gucungura abisiraheli. Tuzi ko hariho kuza kungahe kwa Yesu Kristo, hariho kuza gutatu. Kuza kwa mbere ni kuriya kwa mbere yazaga aje kuducungura, aje kumena amaraso kugira ngo ducungurwe tuvanwe mu bubata bw'icyaha. Uko ni ukuza kwe kwa mbere. Hari ukundi kuza kwa kabiri ariko twita kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Azaza bwa kabiri aje gutwara umugeni we yakoye. Amina. Azaje kugira gute? Gutwara umugeni. Uko ni ukuza kwa kangahe? Kwa kabiri. Kuza kwa mbere kwari uguducungura. Amina. Ndagira ngo tujye tumenya ibyo twiga ibyo ari byo. Iyo tuvuze kuza gutatu mujye mumenya uko ariko. Kuza kwa mbere kwari ugucungura inyoko muntu yari yarazimiye, cyangwa reka tuvane ku nyoko muntu yose. Kwari kuza gucungura intore z'Imana, amazina yazo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Amina. Yaje atuzaniye agakiza gaheshwa no kwizera. Imana idufashe cyane. Hanyuma azagaruka bwa kabiri ataje kongera gupfa, ahubwo azagaruka aje kugira ngo aducungure mu bubata turimo, atuvane mu iyi si kugira ngo aho ari natwe tubeyo. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo uko ni ukuza kwe kwa kangahe? Kwa kabiri. Hanyuma akaba no kuza kwe kwa gatatu. Kuza kwa gatatu ni muri cya gihe tuba tuvuye mu bukwe bw'imyaka 3 n'igice turi kumwe n'umwami wacu Yesu Kristo mu ijuru, dusangira tunywa kuri vino. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Mwibuke amagambo Yesu yavuze, yaravuze ngo sinzongera kunywa ku mbuto z'imizabibu keretse ninyisangirira namwe mu bwami bwa data. Amina. Nuvuga ngo mu bwami bw'Imana tuzanywa kuri divayi, tuzanywa vino. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo uko kuza kwa gatatu rero nukuzaza azanye noneho n'umugeni aje kwima ingoma ye mu bwami bw'imyaka 1000. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu tuvuga ngo tuzimana na Yesu Kristo imyaka 1000. Nukuvuga ngo ni cya gihe Kristo n'umugeni cyangwa umukwe n'umugeni bazaba bari kumwe muri rwa rurembo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru. Imana ihabwishimwe n'icyubahiro. Nukuvuga ngo kuri twebwe imbere yacu hari ukuza kuturaje ishinga. Amina. Kuri twebwe hari ukuza kudushishikaje. Nukuza aje gutwara abamwizeye, baba barasinziriye, baba bakiri maso. Nuvuga ngo bakiriho, Yesu nagaruka hari ikizaba byanga bikunda, azaba aje kuzamura umugeni. Niyo mpamvu twasubye ngo abapfuye bazabanza bagere gute? Bazuke. Hanyuma natwe abazaba bakiriho duhere ko duhindurwe, tuzamuranwe nabo tujye gusanganira umwami mu kirere. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ayo ni amagambo meza cyane. Ni amagambo, ni ijambo ry'ukuri ry'Imana ridashobora gukuka, ry'uko wagiye Yesu Kristo azagaruka aje kudutwara. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ijambo turi kwiga ndetse twatangiye ubushize, sintekereza ko ndi bukomeze kubera ko nabonye ko hari benshi batabashe kumva icyo twaganiriye ubushize ubwo twari turi kumwe n'ijambo ry'Imana. Twaganiraga ku ijambo rivuga ngo ibintu
bigomba kubaho mbere yuko Yesu Kristo agaruka. Amina. Hari ibintu bigomba kuba mbere yuko Yesu Kristo agaruka aje gutwara umugeni. Imana dufashe cyane. Ntabwo byose ndubisubiremo, ariko ndagerageza kuvunagura, ndagerageza kubivuga mu ncamake kugira ngo abo tutari kumwe, abo tutateranye ubushize, hanyuma nabo bashe kumva byibuze icyo twaganiriyeho icyo ari cyo. Hari ibintu bigomba gusohora, bigomba kubaho mbere yuko umwami Yesu agaruka gutwara umugeni. Imana yagwishimwe n'icyubahiro. Twabonye ko kugaruka kwa Yesu Kristo ni isezerano. Kandi mwibuke igihe yari kuri wa musozi ari kumwe n'abigishwa, igihe bari batumbiriye yabavanwagamo, marayika arababwiye ngo uyu Yesu mubonye bavanwamo akazamurwa azagaruka gutyo nkuko mumubonye agenda. Imana yagwishimwe n'icyubahiro. Yesu Kristo azagaruka aje gutwara umugeni yambaye ubwiza. Imana ishimwe cyane. Ntabwo azagaruka afite umubiri w'inkovu n'amaraso. Azagaruka yambaye umubiri we w'ubwiza noneho. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ko naboneka natwe tuzahera ko tugaragarane nawe turi mu bwiza nk'ubwe. Tuzamureba nk'uko ari kubera ko tuzasa nawe. Imana yagwishimwe n'icyubahiro. Wamaze ngo Yesu ni umuzungu cyangwa ni umwirabura, ntabwo tuzaba turi abazungu cyangwa turi abirabura, tuzaba turi ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu tuvuga ngo nta kindi Yesu azaza gutwara. Yesu Kristo azagaruka aje gutwara ijambo rye riri muri twebwe. Niyo mpamvu uyu munsi dusabwa kuba turi umwe n'ijambo kugira ngo Yesu nagaruka natwe tuzazamurwe. Amina. Biradusaba ko ijambo ry'Imana riva mu mpapuro, riva muri Bibiliya, rikava mu mabroshire aho riri, hanyuma rigatura mu mitima yacu. Amen. Icyo kintu muri kucyumva? Birasaba ko twebwe n'ijambo tuba ikintu kimwe, kuko umugabo niko ijambo ry'Imana tubwira, umugabo n'umugore ni umubiri umwe. Kristo Yesu n'itorero cyangwa n'umugeni nabo ni ikintu kimwe, ntabwo ari babiri. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu icyo dusabwa ni ukuba umwe n'ijambo ry'Imana. Iri jambo twiga, iri jambo tubwirizwa umunsi ku munsi, niryo jambo rigomba kuduhindura kugeza ubwo twe n'ijambo tuba ikintu kimwe. Imana ihabwishimwe n'icyubahiro. Twasomye ijambo ry'Imana mu Basalonika ritubwira ngo Kristo Yesu ubwe azamanuka avuye mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'impanda y'Imana n'ijwi rya marayika ukomeye hamwe n'impanda y'Imana. N'ibintu bitatu. Burano bakatubwira ngo iryo jwi rirenga cyangwa iryo jwi ryo gutegeka ni message ihamagara umugeni wa Yesu Kristo. Amina. Imana dufashe cyane. Ntabwo turi bubyinjiremo cyane, ahubwo ndagerageza kugira ngo twihute. Hari ibyo tugenda dusimbuka, ariko byibuze dufate iby'ingenzi kugira ngo tugendane twese turi kumwe mu ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha cyane. Mu butumwa buvuga ngo l'enlèvement cyangwa kuzamurwa. Branham ni ikibwirizwa yabwirije ku itariki 4/12 muri 1965, yari ari hafi yo kuva mu mubiri. Mu butumwa kuri paragrafe 141 muziko turi kureba ibintu bigomba kubaho mbere ko Kristo agaruka. Amen. Ndagira ngo tugendane neza, turebane neza kabisa. Hari ibintu bigomba gushyika cyangwa bigomba kubaho mbere yuko Kristo agaruka n'itorero rikazamurwa. Imana dufashe cyane. Tubona ko hagomba kubaho iki? Hagomba kubaho icya mbere, Imana igomba kongera kutugenderera nkuko yagenderereye bene data mu gihe cya mbere. Amina. Nkuko yagenderereye Abisiraheli ikaza kubatoranyamo ubwoko bwo kwitirirwa izina ryayo. Amen. Niko n'uyu munsi Imana igomba kutugenderera kuza kudutoranya mu ubwoko bwo kwitirirwa nanone izina ryayo. Kubera iki? Kubera ko turi abantu turi gukomeza ko umurimo Imana yatangiye. Amina. Imana yatangiye umurimo hamwe na Isirayeli. Niyo Mana yakomezanyije umurimo igihe cy'Abisirayeli kirangiye. Ni Imana yakomezanyije umurimo mu bihe 7 by'itorero ry'abanyamahanga. Amina. Twebwe rero turi ku iherezo ry'ibihe 7 by'itorero ry'abanyamahanga. Nivuga ngo natwe turi gukomeza ku murimo w'Imana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Hari ibintu bigomba kubaho
mbere yuko Yesu agaruka kuza gutwara umugeni we yakoye. Imana dufashe cyane. Branham aratubwira ngo il a ordonné que ces choses soient maintenant. Il doit envoyer ceci. Nuvuga ngo Imana yasezeranije ko ibi bintu bitatu bigomba kubaho mbere yo kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Ibyo bintu bitatu ni ibihe? Nibyo Branham agiye kutubwira. Aratubwira ngo la première chose qui arrive lorsqu'il commence à descendre du ciel, ibi ikintu cya mbere kibaho mu gihe Kristo Yesu amanutse ava mu ijuru. Amina. Kuko byanditswe byatubwiye ngo azazana n'ijwi rirenga. Turi kumvikana? Hanyuma iryo jwi rirenga si ryo ryonyine, ahubwo azakurikiraho n'ijwi rya marayika ukomeye. Icyo ni icya kabiri. Hanyuma hakurikireho n'impanda y'Imana. Uko ari bitatu. Ariko noneho byose ntabwo bibera icyarimwe. Hari ibigomba kubanziriza ibindi. Imana dufashe cyane. Ikintu cya mbere Branham aratubwiye ngo lorsqu'il commence à descendre du ciel est un cri de commandement. Ikintu cya mbere kibaho nuko azana ijwi ryo gutegeka. Amina. Ijwi ryo gutegeka, le cri de commandement. Qu'est-ce donc? Iryo jwi ryo gutegeka ni iki? Tuzi ko umwami yasezeranije ko azagaruka, ariko ntabwo azapfa kugaruka gusa nta bintu bibanje kubaho. Yasezeranije ko hari ibintu bigomba kubanza gusohora mbere yuko agaruka gutwara umugeni, cyangwa mu gihe mbere yuko abonekera ku bicu. Imana idufashe cyane. Ikintu cya mbere tubonye, la première chose qui arrive lorsqu'il commence à descendre du ciel est un cri de commandement. Iri jambo iyo turivuga gutya, cyangwa iyo Frère Branham rivuze gutya, abantu bagira ngo Yesu yavuye ku ntebe y'imbabazi. Niko abantu bavuga lorsqu'il commence à descendre, igihe atangiye kumanuka. Umuntu wese muri twe n'umuntu wese udafite guhishurirwa mu by'ukuri ntiyakumva ko Yesu Kristo yahagurutse ku ntebe y'imbabazi, ahubwo ari haza yuko ari kumanuka. Ariko ntabwo ari byo. Ndabaha urugero. Kuko ubutumwa ni ubutumwa bwo guhamagara umugeni wa Yesu Kristo. None se Yesu Kristo yaba yavuye ku ntebe y'imbabazi kandi akohereza ubutumwa bwo gutanga agakiza ku bana b'Imana? Ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu abantu bakwiriye kumva neza icyo Branham yavuze hano. Reka mbaho urugero rufatika ku bantu bakuru wenda muzi ibyo ari byo. Iyo tuvuge mbivuge mu ihe mvugora kugira ngo byumvikane neza. Tuvuge iyo umwana agiye kuvuka, ababyaye murabizi, ikintu cya mbere cyiza ni iki? Ikintu cya mbere cyiza mbere yuko umwana aza, mbere yuko umwana agera mu biganza by'umubyaza cyangwa no mu biganza bya nyina, ikintu cya mbere kibanza kuza mbere yuko umwana aza ni amazi. Siko bimeze? Umwana aba yaje, ariko umwana baje, turumwe neza? Umwana bari kuza ariko abatarahagera, abataraza. Numanga ikintu cya mbere kiba nuko amazi aza. Ikintu cya kabiri ni iki? Ikintu cya kabiri cyiza ni amaraso. Iyo bibonetse ibyo bintu bibiri, ikiba gisigaye nuko ubuzima cyangwa wa mwana uri mu nda aza noneho akagaragara. Amina. Yesu Kristo mbere yuko aza ngo agaragare hano ku isi, agaragare ku bicu aje gutwara umugeni, ikintu cya mbere kiba kitwerekwa kwaje. Dorarazana n'ibicu, niko ijambo ry'Imana riri kuvuga. Amina. Ikintu cya mbere kitwereka yuko Kristo Yesu aje, ni iryo jwi ryo gutegeka, niryo ritwereka ko Yesu aje. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Iryo jwi riza gukora iki? Reka dukomeze twumve neza icyo Frère Branham atubwira. Qu'est-ce donc? Iryo jwi ni iki? C'est un message pour rassembler les gens. Ni ubutumwa bwo gukusanya abantu. Amina. Ni ubutumwa bwo kugira gute? Kurasambla cyangwa guhuza cyangwa gushyira hamwe abantu. Abo bantu n'abaye ni intama z'Imana. Ab'Imana yatoranije isi n'ijuru bitarashyirwaho urufatiro. Iri jwi ryo gutegeka ni iriza kubahamagara
ribakura mu madini bazimiriyemo, ribakura mu byaha barimo, baza mu ijambo ry'Imana, baza muri gakondo. Amina. C'est un message, ni ubutumwa buhuriza hamwe abana b'Imana, bubahuriza he? Mu ijambo, kuko mu ijambo niho muri gakondo y'iwacu. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Un message est proclamé premièrement. Mbere na mbere ubutumwa burabanza bugatangazwa. Mbere yuko bigenda gute? Mbere yuko Yesu Kristo agaragara ku bicu cyangwa agaruka gutwara umugeni. Imana dufashe cyane. Ngo igihe cyose tubonye message, igihe cyose tubonye ubutumwa, tugomba kumenya ko Yesu Kristo ari hafi. Amina. Muzi ko twizeye ko kugaruka k'umwami kutwegereye. Ndetse Bibiliya iratubwira ngo, Bibiliya iravuga ngo kugaruka k'umwami wacu kuratwegereye kuruta igihe twizereye. Amina. Kugaruka k'umwami kumeze gute? Kuratwegereye cyane. Wizeye ryari? Wenda wizeye ejo cyangwa ejo bundi, ariko banza urebe ko kugaruka k'umwami kutwegereye kuruta igihe twizereye. Imana dufashe cyane. Nuvuga ngo ikintu nyamukuru kiri hafi yacu cyane ni ukugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Ibintu ni bibiri. Ushobora kuva mu mubiri ukajya kuruhuka, ukajya aho abandi bene data bategerereje. Amina. Cyangwa se ukazasangwa ukiri muzima ariko uri mu mwami Yesu Kristo. Muri kubyumva neza ababieneme. Kimwe cyo ushobora kuzasanga warasinziriye, mu yandi magambo waravuye mu mubiri, cyangwa se ukazasangwa ukiri muzima ugihumeka uyu mwuka w'abazima ariko uri mu mwami wacu Yesu Kristo, cyangwa se mu ijambo ry'Imana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo amahirwe ninde yafite? Amahirwe afitwe n'abantu bafite ijambo ry'Imana muri bo. Amahirwe afitwe n'abantu bakiriye message mu mitima yabo, ubutumwa mu mitima yabo, atarababuvuga ku munwa gusa, atarabavuga ngo twakiriye message y'igihe cya nyuma, atarabavuga ngo dufite umuhanuzi Branham, ahubwo nabumvise ijwi ry'Imana binyuze mu muhanuzi Branham, bakaryizera rikaba mu mitima yabo. Amina. Uwiteka Imana bamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo dufite ubutumwa, ubwo butumwa nubwo gukusanya umugeni wa Yesu Kristo, nubwo guhamagara umugeni wa Yesu Kristo. Nuvuga ngo mu butumwa harimo umuhamagara. Amina. Ni ubutumwa butuzanira umuhamagara ariko kandi wa nyuma. Kwirengagiza uko guhamagara kw'Imana ni uguhomba. Amina. Kwirengagiza uyu muhamagaro w'Imana ni ukujya kurimbuka, ariko kumva no kwizera ni ubugingo buhoraho ku bana b'Imana. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. C'est le temps de préparation de lampe. Ni igihe cyo gutegura amatara. Amina. Muranyumva neza? Iki ni igihe kimeze gite? Ni igihe cy'uko buri mwene data, buri mushiki wacu agenzura nimba koko mu itara rye harimo umwuka wera, harimo amavuta. Amen. Bandugu, ntabwo iyi message ikintu yaje kudukora, yaje kuduha ubugingo, yaje kuduha umwuka wera muri twebwe. Kuko iyi message yo tuyakiriye muri twebwe ihinduka imbaraga z'Imana zishobora kudukiza, igahinduka imbaraga z'umwuka wera zizatuzamura, zidukura mu buzima bwa none turimo. Amina. Nizeye ko mubyizeye. Amina. Nizeye ko mubyizeye. Nimba mutabyizeye twaba tuvaye turi kujyayo. Iyi message ubutumwa Branham yaduhaye ni ubutumwa butuzanira amavuta. Amavuta ni umwuka wera. Kandi mwibuke ko turi mu gihe giheruka, aho mu kanya gato tugiye kumva impanda ivuze tukazamurwa. Amina. Ubutumwa nibwo butwereka Yesu Kristo uwo ari we uyu munsi, tukamwakira uyu munsi, tukamutuza mu mitima yacu, hanyuma tuzumva impanda. Abazaba barapfire muri Kristo, Bibiliya tubwira ngo nibo bazabanza kugira gute? Bibiliya avuga nibo bazabanza kuzuka. Ntabwo bazazamurwa mbere yacu. Oya, bazabanza kwanza bazuke. Abariho bakiri bazima ntabwo bazabanza gupfa, ahubwo bazahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya. Amina. Tuzababona ababieneme, tuzabona bene data n'abashiki bacu. Wumvise Enoki, tuzamubona
kuko tuba turi muri dimension imwe, tuba turi mu kirere kimwe. Ntabwo nkeneye ko uzambwira ngo uriya ni Enoke, sinkeneye ko uzambwira ngo uriya ni Eliya, sinkeneye umuntu uzambwira ngo uriya ni Yobu, uriya ni Maria Magdalena, uriya ni Simeoni, uriya ni Paulo, uriya ni Petero, uriya ni Branham. No, ntabwo mbikeneye ngewe. Amen. Ndagira ngo mukanguke abantu basa n'abasinzira. Ntabwo tuzajya kubaririza ngo mbese kanaka ari hehe, kubera ko abo bose bapfuye bakizera. Bibiliya tubwira ngo ariko ntabwo barahabwa ibyagize gute, ibyasezeranijwe tutari twazi. Amina. Mu yandi magambo baracyaraho barategereje. Bibiliya baratubwira ngo nubwo bamaze guhamirizwa neza yuko bizeye Imana, ntibaragahabwa ibyasezeranijwe tudahari. Amina. No kuvuga ntabwo barinjira mu bwiza bw'abana b'Imana tutari kumwe nabo. Nuvuga ngo icyo bategereje ni iki? Bategereje ko intore ya nyuma n'iri torero ry'abanyamahanga yinjira, yamara kwinjira urugi rugafungwa. Amen. Urugi rwamara gufungwa hanyuma tukazamurwa. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo umunyamahanga wa nyuma namara kwinjira mu itorero ry'Imana, nibwo umuryango uzakingwa, agakiza twahawe kavuye mu Isiraheli kakazasubira kwa ba nyirako. Amina. Muzasome mu Roma igice cya 12 muzabona ko aka gakiza twe ntitugakerense, ntidupfusha ubusa aya mahirwe twahawe. Amina. Niba twarahawe amahirwe tukagirirwa ubuntu bwo kumva iyi message, bwo kumva ijwi rya Yesu Kristo binyuze ku muhanuzi Branham, uyu ni umunsi mwiza wo kugira ngo dushikame mu ijambo ry'Imana twumvise, dushikame mu byo twigishijwe, tudatemanwa tukabivamo. Amina. Iki ni cyo gihe cyo kunga ubumwe n'umwami wacu Yesu Kristo, ni igihe cyo kunga ubumwe n'ijambo ry'Imana, kugira ngo tudatembanwa n'iyi miyaga y'imyigishirize itandukanye iriho, hanyuma umwami yazagaruka tugakorwa n'isano. Dukwiye gushikama. Imana yagushimwe n'icyubahiro. So ntabwo nta muntu uzaza kutubwira ngo dore kanaka dore kanaka. Ntabwo Yesu azaza kudupresent dore kanaka dore kanaka. No, murebe ku musozi wo guhindurwa, cya gihe Yesu yazamukanaga na Petero na Yohana na Yakobo, ageze ku musozi byagenze bite? Yageze ku musozi hanyuma ahindurirwa imbere yabo, imyenda ye irarabagirana isa n'izuba. Amina. Nuvuga ngo yaragiye kwereka bene data ubwiza bwe. Nubwo yari yambaye umubiri ari hano ku isi, abanyedini bamusuzugura, ariko yari we mwami waremye isi n'ijuru. Amina. Yari Imana yambaye umubiri, yari inkingi y'umuriro yambaye umubiri, yari Elohim, Imana yabonekeye Aburahamu, niyo yari yambaye umubiri iri imbere yabo, ariko ntabwo bamumenye. Amina. Ariko bene data bakeya Imana yatoranije kumenya baramumenye. Niyo mpamvu n'uyu munsi nimutekereze ko message izakirwa n'abantu bose. Amina. Ntabwo message izakirwa n'abantu bose. Message izumvwa, ijwi ry'Imana rizumvwa cyangwa rizakirwa n'ab'Imana yatoranirije ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu, isi n'ijuru bitarashyirwaho urufatiro. Amina. Niyo mpamvu ntabwo ari abantu bose bahawe kumenya ubwiru bw'Imana. Yesu Kristo hano ku isi yari Mesiya, yari Kristo, ariko ntabwo Abisirayeli babimenye. Icyakora hari abamwemeye bose, hari abamwemeye bakizera n'izina rye. Bibiliya ikatubwira ngo abo bose bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Uwo Yesu Kristo turiho tuvuga ntabwo arahinduka. N'uyu munsi uko yari ejo, n'uyu munsi niko ari, ni nako azahora iteka ryose. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Hari umuntu usinzira ari ku isahani, ntawe nzi. Rekata ntawe nzi. Y'abantu bari ku meza nta muntu usinzira. Imana dufashe cyane. Hanyuma igihe bazamukaga, ishusho Yesu Kristo irahinduka. Yesu Kristo ni bari bazi yuko ari umuntu, babona ubwiza bwe bw'igitangaza, babona ubwiza bw'ikirenga batigeze babona. Bagiye kubona babona Mose na Eliya, umwe iburyo undi ibumoso, Yesu Kristo ari hagati yabo. Amen. Nukuvuga iki? Nukuvuga ngo igihe Petero na Yohana na Yakobo bari ku musozi, ntabwo Yesu yababwiye ngo mwamubonye Eliya, mwamubonye Mose. Oya,
kubera ko bari binjiye mu yindi dimension, bari binjiye mu kindi kirere, bahawe kubona ubwiza bw'abana b'Imana. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Petero atavuga ati mwana unyemerere duce ingando eshatu hano, iyawe, iya Mose n'iya Eliya. Amina. Kandi babayeho mu bihe bitandukanye. Nta hantu hari handitswe ngo uyu ni Eliya, uyu ni Mose, ntaho. Nicyo kigaragaza ko ubwo abera bazazuka tuzababona tukiri hano ku isi. Amina. Tuzababona tucyambaye imibiri ariko tumaze kugira gute? Guhindurwa. Amina. Nitumara guhindurwa nabo bazutse bazazuka bazukanye imibiri y'ubwiza. Amina. Ibyo tuzabibona. Hanyuma natwe bazaba bakiriho tuzare ko twambare iyi mibiri ipfa yambikwe kudapfa. Amina. Iyi mibiri irwara ntabwo izongera kurwara. Iyi mibiri ibora ntabwo izongera kubora, izambikwa kutabora. Imana yagwishimwe n'icyubahiro. Ibyo ni ibintu byari bikwiye kuba bituzanira umunezero, bikaturemera ibyishimo muri twebwe, kubera ko tuzi ko aha turi ni habi ugereranije naho turi kujya. Niyo mpamvu nta munezero n'umwe hano ku isi wakabaye witambika hagati yacu n'umwami wacu Yesu Kristo. Nta n'umwe. Nta kintu cyano ku isi, nta butunzi, nta mibereho yakabaye ijya hagati yacu ikadutandukanya n'umwami. Ntabwo byakashobotse. Imana idufashe cyane. Sinzi nimba turi kumwe, sinzi nimba turi kumvikana. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo iyi message cyangwa iri jwi ritegeka niyo kintu cya mbere cyiza kigaragaza ko umwami ageze bugufi. Imana idufashe cyane. Reka dukomeze. C'est le temps de la préparation de lampe. Ni igihe cyo kwirukana imyanda yose igakurwa muri twebwe. Amina. Ni igihe cyo kwiyambura icyaha kibasha kutwizingiraho. Ni igihe cyo kwiyambura kutizera, tukambara imbaraga z'Imana, tukambara ukwizera, tukambara ijambo ry'Imana, tugasa naryo. Amina. Ntabwo ari igihe cyo gushaka ubwiza bw'isi, ntabwo ari igihe cyo kwisiga ngo twitonore ni byiza, ariko icyo dukeneye ni ukwambara ubwiza bw'umwami. Amina. Dukeneye kwambara ibyakozwe n'intumwa 2:37. Amina. Dukeneye kwambara Timoteyo ya mbere 2 igice umurongo wa 9 kumanuka, tukaba turi abantu barimbishijwe ubwiza bw'Imana, tubeshejwe n'ijambo ry'Imana. Amina. Dukwiye kwambara umwami wacu Yesu Kristo, ijambo ry'ukuri, tukaba turi kumwe n'ijambo muri twebwe, twe n'ijambo tukaba ikintu kimwe, ku buryo ibikorwa byacu bitaba bikiri ibyacu. Tukamera nka Paulo tukavuga ngo ntabwo ari jye ukiriho, ahubwo ni Kristo Yesu uriho muri jye. Ntabwo ari jye ukiriho, ni ijambo riri muri jyewe. Jye n'ijambo twamaze kuba ikintu kimwe. Imana yagwishimwe n'icyubahiro. Ese ntabwo buri wese yakwifuza icyo kintu? Icyampa buri mwene data, buri mushiki wanjye akifuza kuba umwe n'ijambo ry'Imana. Bizatuma aya magambo yanditse muri Bibiliya muyakura mu nyandiko agatura mu mitima yanyu. Bibiliya iravuga ngo nabikiye ijambo ryanjye mu mutima wawe kugira ngo ntagucumuraho. Ni mwene data Dawudi wabivuze muri Zaburi. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Hatari ijambo ry'Imana mu mutima tuzahinduka abanyabicumuro. Niyo mpamvu tubwirizwa kwakira ijambo ry'Imana rikava ku munwa, rikava mu bwenge, rikinjira muri twebwe mu mitima, rikaduhindura, tukaba ibyaremwe bishya, tukavuka bwa kabiri, tutabyawe n'inyama n'amaraso, ahubwo tubyawe n'ijambo ry'Imana, tubyawe n'umwuka w'Imana. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nizeye ko turi kumvikana neza. Message yaje kudukorera iki? Ni igihe message igomba kudufasha ikaduha ubushobozi bwo gutunganya imibereho yacu. Amina. Tukagenda twiyezesha kubaha Imana, tukagenda tugendera mu ijambo ry'Imana intambwe ku yindi, tugahisha Imana icyubahiro. C'est le temps de la préparation de lampe. Amatara yacu akaba arimo amavuta, ntitumere nk'aba bakobwa babapfapfa bumvise ijwi rivuga ngo dore nguri umukwe mujye kumusanganira, akaribo batangira kujya kureba amatara. No, ntabwo ari ibyo ngibyo, ariko bari biteguye. Bibiri tubwira ko nibo bagiye. Imana idufashe cyane. Levez-vous et préparez vos lampes. Muhaguruke, mukanguke,
mutunganye amatara yayo. Amina. Muziko turi amatara y'Imana. Muhaguruke rero mutunganye imibereho yanyu. Muhaguruke mwiyezeshere ijambo ry'Imana ribeze ribatunganye, muboneke imbere yayo nta kizinga nta n'umunkanyari. Imana ibamugisha. Turi kumwe neza? Imana ibamugisha cyane. Ngewe iki nicyo nifuza, nicyo namwe nabifuriza, no kugira ngo iki kitubera igihe cyiza kuba tugihumeka. Ntabwo ari igihe cyo gupfusha ubusa. Kuba tukiri bazima ni igihe cyo kugira ngo twisubiremo, turebe imigendere yacu, turebe ko tusa n'ubutumwa bwiza. Votre vie est-elle digne de l'évangile? Mbese imibereho yawe, imibereho yanjye ihamanya, igendanye n'ubutumwa bwiza? Nicyo kibazo ubundi twakabaye twibaza nk'abana b'Imana, nk'abahungu n'abakobwa b'Imana. Imibereho yawe mwene data, mushiki wanjye, ihamanya n'ubutumwa bwiza? Message Imana haye Frere Branham uyirimo nayikurimo ku buryo wowe nayo muri ikintu kimwe? Nicyo kintu wakabaye ubaza. Ese mwene data, message nicyo kintu kiri imbere, niyo vision, niyo ntumbero iri imbere yawe mu buzima bwawe bwa buri munsi? Nicyo kintu shize imbere? Icyampa tugashyira Imana imbere. Amina. Icyampa tugashyira ijambo ryayo ku mwanya wa mbere, ibindi byose bikaza nyuma. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Amina. Ariko kuki dushaka gushyira ibyo ngibyo imbere y'ubwami bw'Imana? Imana idufashe cyane. Ni igihe cyo gutegura amatara yacu, kuko ijambo ritubwira ngo nguwo umukwe araje. Quelle veille était-ce? Ijoro ni ikihe gihe cy'ijoro turimo? Twebwe turi mu gihe cya karindwi. Amina. Habayeho igihe cy'itorero rya mbere, gisekuruza cya mbere, gisekuruza cya kabiri, gisekuruza cya gatatu, icya kane, icya gatanu, icya gatandatu. Twe turi mu gisekuruza cya karindwi. Hari ikindi gisekuruza kizabaho nyuma? Hari ubundi butumwa buzaza nyuma? Hari iyindi ntumwa izaza nyuma? Iyi niyo message y'indunduro. Amina. Uyu ni wo muhamagaro uheruka indi mihamagaro yose yabayeho. Amina. Ni igihe cya nyuma, aho abahungu b'Imana n'abakobwa b'Imana bari guhamagarirwa kunga ubumwe n'ijambo ry'Imana. Icyampa tukaba mu uwo mubare. Icyampa tukagira inzira n'inyota byo kuzasangwa turi amahoro, tutagira ikizinga. Amina. Tukazasangwa twe n'ijambo turi ikintu kimwe. Amina. Icyampa iyo ikaba ariyo nzara n'inyota yawe. Kandi Imana iravuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Ese kurusha guhazwa nta n'inzara ufite? Cyangwa umeze nk'ababisire bavuga ati nta kindi Imana iraturambiye? Nawe urambiwe n'ijambo? Bien-aimé, mureke ijambo ry'Imana kuri twe rihora riri shyashya. Duhore tumva ko ari rishyashya kuri twebwe, ntiturimenyere, ahubwo turiha agaciro karyo mu mibereho yacu, nibwo rizaduhindura. Ese kugira ngo hari umuntu ushobora kwihindura? Bien-aimé, nta muntu ushobora kwihindura. Reka ni concentre ndebe ko nahinduka. Ntabwo bishoboka. Bien-aimé, umuntu wese Imana yabyaye, umuntu wese Imana yahamagaye, ifite n'inshingano yo kumuhindura. Amina. Kubera ko ntabwo Imana ishobora kuduhamagara nikomeze turekere mu mibereho twari turimo kera, ahubwo igomba kuduhindura, kuko tuba tuvuye mu bwami bumwe twinjiye mu bundi. Ntabwo twava mu bwami bwo kwa Satani aho twatwazwaga igitugu n'ibyaha ngo tujye no mu bwami bw'Imana twinjiranye mu ibyaha. Ni inzira ifunganye aho buri wese Imana igomba kumuconga akayinyuramo nk'uko ubushake bwayo buri ari ryo jambo. Imana ibaho umugisha cyane. Turi mu gihe cya karindwi, ariho ijwi rivuga ngo voici l'époux vient, dore umukwe araje. Amina. Bien-aimé, iki ni igihe kigaragaza ko umukwe ageze ku irembo. Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Mwene data, hari akandi kazi Imana igusaba? Babajije Yesu bati se tugire dute kugira ngo dukore umurimo w'Imana? Twumvise ko ngo araza vuba azanye n'iki? Ingororano zo kugororera umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Imana idusaba gukora umurimo. Babajije Yesu bati se tugire gute
kugira ngo tubashe gukora umurimo w'Imana. Muza amagambo basubije irabwa ati mu byihorere umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Amina. Mwene magambo umurimo Imana dushakaho, ikintu cyo gukora Imana dushakaho nuko twizera ijambo ryayo. Amina. Twamara kwizera kutagira imirimo burya kuba gupfuye. Ukwizera ahubwo kwa nyakuri kugaragazwa n'imirimo yako. Niyo mpamvu iyo tumaze kwizera by'ukuri ijambo ry'Imana hari impinduka zo mu mibereho yacu zidakozwe n'ubushake bw'umuntu, kuko tutabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, tutabyawe n'umuntu, twabyawe n'umwuka w'Imana cyangwa n'ijambo ry'Imana, twabyawe n'Imana. Niyo mpamvu imibereho yacu ihinduka, tukagira imibereho isa n'ijambo. Amina. Tukagenda dusa n'umwami wacu Yesu Kristo uko bwije ndetse nuko bukeye. Bien-aimé, iki ni igihe cyo kugaragazwa kw'abana b'Imana. Igihe ni igihe cyo kugaragazwa kw'abakristo, impinduka zikagaragara mu mibereho yacu ya buri munsi. Niba nde bifuza kugira impinduka mu mibereho yawe, ngenda byifuza cyane. Amina. Umuntu wese utabyifuza basi namusabira inema yo gupfa neza, uko buryo utabyifuza ubupfu. Turi kumwe bien-aimé, umuntu wese utifuza guhinduka burya abagiye mu rupfu, kuko ikituvana mu rupfu ni ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana riduhindura, rikatuvana muri kamere twa turimo za kera, rikatuvana mu rupfu, rikatwinjiza mu bugingo. Amina. Imana dufashe cyane. Reka dukomeze gatoya. Levez-vous et préparez vos lampes. Mukanguke, muhaguruke, mutegure amatara yanyu. Ibyangombwa birahari bien-aimé. Amatara arahari. Amavuta arahari. Amavuta ni umwuka wera. Kandi umwuka wera ari muri message Imana yahaye umuhanuzi Branham. Iyo twakira message burya tugira twakira amavuta y'Imana muri twebwe. Mureke yayanda abantu bavuga amavuta arimo. Amavuta nyakuri ni umwuka wera mu muntu. Yesu nagaruka agasanga nta mwuka wera dufite. Eske tuzazamurwa kwe? Hazazamurwa abuzuye umwuka wera, cyangwa hazazamurwa abafite amavuta. Kubera iki? Kuko mu gihe byavugwaga ngo dore umukoraje mujye kumusanganira, abandi bararebye basanga nta mavuta bafite. Bakijya kuyashaka, bakijya gushakisha uburyo nabo bakwihana, buryo ki nabo bashyira mu gaciro, bagaha ijambo ry'Imana agaciro karyo. Umugeni yamaze kugira gute? Kuzamura. Amina. Ni ukuvuga ngo igihe cyose bamaze badashaka amavuta, kuyashaka ku munota wa nyuma ntacyo byajyaga kubamarira. Byari byarangiye, urugero rwamaze kugira gute? Gukingwa. Niyo mpamvu bikiri none mureke twinjire mu bwiza bw'Imana, mureke twinjire mu nkuge y'Imana, twinjire mu ijambo. Niho agakiza kacu kari. Hanyuma nitumara kwinjira, Imana izadukingiranira mu nkuge, tuzazamurwa tuye gusanganira umwami wacu. Amina. Imana ibaho umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo. Elle le fit, kandi bakibwirwa ngo dore umukoraje musoje mujye kumusanganira, barabikoze. Gusa abari biteguye nibo bagize gute? Nibo bagiye, nibo binjiye mu bukwe, nibo binjiye mu munsi mukuru. Abandi basigaye, Bibiliya ivuga ngo basigaye hanze aho bazaririra bakakigira gute? Bakahekenyera. Amen. Bivuga ngo bazanyura mu mibabaro itarigeze kubaho, bazababazwa bazira ko agakiza kabagezeho bakirindagiza, bazira yuko batakiriye imbuzi y'Imana, batumvise ijwi ry'Imana ryabahamagaraga, batarihaye agaciro. Bazazira ko batemeye, batahaye ijambo ry'Imana agaciro. Imana idufashe cyane. Certaines d'entre elles découvrirent qu'elles n'avaient même pas d'huile dans les lampes. Bamwe muri bo batahuye yuko nta n'amavuta bafite mu matara yabo. Babandi batanu igihe bagiye kuyashaka, umukwe yari yaje kera n'umugeni yagiye. Mais c'est le moment de préparer les lampes. Ariko bien-aimé, iki ni igihe cyo gutunganya amatara yacu. Est-ce que murashaka tuzatungurwa? Ariko icyo tuzi cyo Bibiliya tubwira ngo ntabwo turi mu mwijima ngo uwo munsi uzadutungura. Kubera iki? Twakiriye umucyo w'igihe cyane mugoroba. Zakariya 14:6-7 yarasohoye hagati yacu. Umucyo w'igihe cyane mugoroba
cyangwa Kristo Yesu yaratwishure muri iki gihe cya nyuma, uyu munsi twaramumenye nk'Imana ikomeye akaba n'umukiza. Amina. Twaramwakiriye nk'ubugingo, ariko binyuze mu masezerano. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. C'est le temps de Malachi 4. Ni igihe cya Malaki 4. Est-ce que iyo tuvuze Malaki 4 mwumva iki? Nta numwe nkwakuze bavamo ngamwirera. Iyo tuvuze Malaki 4 mwumva iki? Mwumva amagambo haratuye ku mabuye, mwumva amagambo yanditse muri Bibiliya. Iyo tuvuze Malaki 4 mwumva iki? Tuvuze ko iki ni igihe cya Malaki 4. Ni igihe cyo gutunganya amatara. Ni igihe cyo kugira gute? Ni igihe cyo kwitegura. Amina. Iyo tuvuze Malaki 4 tuba tuvuze. Aha. Amen. Iyo tuvuze Malaki 4 tuba tuvuze umuhanuzi Eli. Amina. Waje gukora iki? Waje kugarura imitima y'abana, kuyigarura ku mitima ya base. Mu yandi magambo, tuba tuvuze umuhanuzi Eliya, Imana yohereje mu gisekuruza cya nyuma kugira ngo afate twebwe b'igihe cya nyuma, atugarurire ku kwizera kwa mbere kw'intumwa, atugarure ku ijambo ry'umwimerere, ijambo rya ba data, intumwa z'umwami. Amina. Iyo tuvuze Malaki 4 uzajye wumva umuhanuzi Eliya wari warasezeranijwe ko azaza kutugarura kuri Bibiliya, ku nyigisho z'intumwa, ku kwizera kwa mbere kwa ba data. Amen. Aba aricyo kintu uzajya wumva. Nituvuga Malaki 4 uzajya wumva Frere Branham. Amina. Dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere yuko wa munsi ukomeye kandi uteye ubwoba w'Uwiteka ugera. Nimba Imana ivuze ngo dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya, si sezerano? Uyu munsi turacyaritegereje. Uyu munsi Eliya twamaze kumubona. Amina. Ndetse na message twamaze kuyibona. Umuhanuzi Eliya ni Frere Branham, William Marion Branham. Niwe Eliya wari warasezeranijwe yuko azoherezwa mu gihe cya nyuma kugira ngo agarure twebwe ab'igihe cya nyuma, ndavuga abahungu n'abakobwa b'Imana, atugarure ku kwizera kwa mbere kw'intumwa, kuri wa mubatizo wo kuri mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Umubatizo ntiwanditse muri Bibiliya, ariko amadini ntabwo yashoboraga kugira gute? Ntabwo yashoboraga kubibona kubera ko nta mucyo bafite. Ariko twaje kugarurwa kw'iryo jambo, cyangwa mu yandi magambo twaje kugarurirwa iryo amadini yazimije, iryo amadini yasiribanze. Imana yaje kubitugarurira binyuze ku muhanuzi William Marion Branham. Eliya wari warasezeranijwe ko azoherezwa mbere yuko isi icirwaho iteka. Amina. C'est le temps de Malachi 4. Ni igihe cya Malaki 4. Malaki 4 ni umuhanuzi. Amina. Ni umuhanuzi William Marion Branham. Ijambo ryasezeranijwe uyu munsi rikaba ryaramaze kuba ibifatika hagati yacu. Amina. Ntabwo rikiri isezerano, mutanyumva nabi. Ryari isezerano ariko ryamaze gusohora. Amina. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Icyampa uyu munsi twese tugasobanukirwa ijambo ry'Imana. Iyo bavuze Eliya wumva iki? Eske nawe umera nk'abandi banyedini bose badasobanukiwe, batazi ukuri, batakiriye umuhamagaro? Byantangaza tuvuze Eliya ntumenye icyo ijambo ry'Imana rivuze. Imana idufashe cyane. Nizeye ko uyu munsi turi bugende tuzi neza ko Eliya wasezeranijwe amaze kuboneka hagati yacu. Malaki 4 yamaze gusohora hagati yacu. Ahubwo igisigaye abafure n'abasore bashiki bacu na bene data bagomba gufata message yazanywe n'umuhanuzi Eliya, yazanywe na Frere Branham, bona yo bakaba ikintu kimwe, nta kongera nta no kugabanya. Amina. Beneme murashaka dushyiramo mutuzi kugira ngo mworoherwe, kugira ngo umusaraba were gukomeza kubaremerera. Never. Ntabwo ari byo. Mufate message ukwiri, ntacyo mwongereye,
nta nicyo mugabanyije. Mwakira ijambo ry'Imana murikomereremo. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. C'est le temps de Malashikat. Ni igihe cyo kugaruka ku kuri. Ni igihe cyo kubakwa ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Amina. Ni igihe cyo gutandukana n'idini n'icyitwa icyaha cyose, ikibi cyose n'igisa nacyo, tukomatana n'ijambo. Amina. Tukagaruka kuri mbere na mbere uko bene data n'abashiki bacu bitwaraga cya gihe, uyu munsi tukongera tukagaruka kuri ibyo ngibyo. Tukagaruka ku Mana y'ukuri itari ubutatu butagatifu. Tukagaruka ku mwami wacu Yesu Kristo, Alpha na Omega, Jehova mu isezerano rya kera. Amina. Uko no kwishurirwa Imana yatanze. Ariko bikadusaba ko tuba turi mu ijambo ryose, tutagabanya tutanongera. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. C'est le temps de Malashikat. C'est Luc 17. Amen. Ni Luka 10. C'est le temps de Malashikat. Et c'est le temps de Luc 17. 30. Ariya twasomye. Nkuko byari bimeze mu minsi yo kwa Loti, ni nako bizamera ubwo umwana w'umuntu azongera kwihishura. Amina. Nuvuga ngo iki ni cyo gihe abana b'Imana bagomba guhabwa isezerano nk'iryo Abisirayeli babonye. Amina. Kuko Yesu yaravuze ngo isi nimara kumera nkuko byari bimeze Sodoma. Isodoma byari bimeze bite? Munyibutse, Sodoma byari bimeze bite? Sodoma ifite ikimenyetso kiyiranga. Isodoma hari ikimenyetso kimeze gute? Ubusambanyi se gusa bagise ngo ubusambanyi busanzwe. Hariyo ubutinganyi. Ni ukuvuga ngo abagabo bashakana n'abandi bagabo, abagore bashakana n'abandi bagore, nibyo biriho no mwino minsi. Mu gihe bizaba bimeze bityo, uko byari bimeze icyo gihe, mu gihe Isodoma bakoraga ibyo, ku ruhande Aburahamu yari kumwe nande. Amina. Imana igumugisha cyane ndumva barakurikiye. Mu gihe Isodoma byari biriho bicika, abisi bari gukora amahano, Loti nubwo yariyo ntacyo yabikozeho. Bibiri tubwira gusa ko byamubazaga, ariko ntacyo yigeze abikoraho. Ntiyigeze abacyaha, ntiyigeze abahana, nta na kimwe yakoze. Ariko ku ruhande rundi tubona ko Aburahamu n'itsinda bari kumwe nande, bari kumwe n'Uwiteka Elohim. Imana yari yambaye umubiri ku buryo bamugaburiye ararya aranywa. Amina. Yesu avuga rino jambo ngo uko byari bimeze icyo gihe ni nako bizongera kumera mu gihe umwana w'umuntu azongera kwigaragaza. Byari isezerano kubera iki? Reka mbabwire impamvu Yesu yabigize isezerano. Yesu yari umwana w'umuntu wari hano ku isi yambaye inyama n'amaraso. Amina. Yambaye umubiri w'umuntu. Si ukuri se? Yesu yaravuze mwabona umwana w'umuntu azamuka asubira aho yahoze, byagenda bite? Umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa, akangwa n'abisi, akagambanirwa n'abatambyi bakuru, agatangwa akwicwa. Umwana w'umuntu ntawe azamutse ngo ajye mu ijuru, keretse umwana w'umuntu wamanutse akava mu ijuru, kandi umwana w'umuntu uri hejuru mu ijuru. Nuvuga ngo igihe Yesu Kristo yari hano ku isi yari umwana w'umuntu, nko kuvuga iki? Nko kuvuga umuhanuzi. Amina. Brother bakatubwira ngo yari le prophète et plus, yari umuhanuzi no kurenza umuhanuzi. Kubera iki? Kuko yari Imana itegeka imyuka y'abahanuzi. Amina. Mu byahishuwe igice cya nyuma, umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi niwe wohereje Yohana umubatiza, Yohana intumwa, kuza kwereka imbata zayo ibizabaho. Amina. Nukuvuga ngo igihe Yesu yari no ku isi, yari ya nkingi y'umuriro yambaye umubiri w'umuntu. Yari wa marayika w'isezerano wayoboraga Abisirayeli ari inkingi y'umuriro, ku manywa akaba igicu. Ariko mu gihe yazaga mu isi yambaye umubiri w'umuntu. Amina. Niyo mpamvu Yesu yababwiye ngo uko byari bimeze mu gihe cyo kwa Loti, ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azihishuriramo. Nuvuga ngo bigomba kongera, twarabisomye ubushize, hagomba kongera kubaho repetition. Nkuko tubona uyu munsi rero Sodoma igezweho ya none, ubutinganyi mu isi yose ndetse bwahawe intebe, amareta arabushyigikiye,
ibihugu birabishyigikiye, abatinganyi bahawe ijambo ahantu hose. Ndababwiza ukuri, uyu munsi tugeze mu gihe nk'iki Sodoma. Amina. Igihe Sodoma byari bimeze gutyo, bari bageze igihe cyabo cyo gucirwa witeka. Amina. Niyo mpamvu witeka yavuze ngo reka tumanuke tujye kureba ko ibyo baharega bihwanye n'ibyo bakora koko. Uwiteka amanukana na Gaburiyeli na Mikayeli, bose bambaye imibiri Uwiteka yaremye mu mukungugu. Turi kumwe neza. Hanyuma bamarayika babiri bahaguruka kwa Aburahamu, bagenda berekeje amaso i Sodoma. Mu gice cya 18 niko bavuga cyo mu itangiriro. Hanyuma mu gice cya 19 ku murongo wa mbere bakatubwira ngo nuko abamarayika babiri bagera i Sodoma ku mugoroba. Amina. Bari bavuye kwa Aburahamu, ariko ubundi baje berekeza i Sodoma, ariko banyura kwa Aburahamu. Bageze kwa Aburahamu bararya baranywa. Bigeze aho Imana yambaye umubiri itanga isezerano kwa Aburahamu. Iravuga ngo mu gihe nk'iki cy'umwaka nzaza Sara azabyara umwana w'umuhungu. Mvuga ngo igihe Aburahamu yaramaze imyaka 20 n'ingahe? Yaramaze imyaka 20 n'ingahe ategereje isezerano? Imyaka 25 uko yari hawe afite imyaka 75, kandi yaragejeje imyaka 100. Ibyiringiro byari byaragize gute? Ibyiringiro byari byaragiye. Sara nawe ibyiringiro byari byaragiye. Kubera iki? Igihe Elohim Uwiteka yambaye umubiri yahagararaga imbere y'Aburahamu akamubwira ati Sara umugore wawe ari? Akamubwira ati ari inyuma mu ihema. Ari mu ihema riri inyuma yawe. Akamubwira ngo mu gihe nk'iki nzaza Sara byara umwana. Sara mu ihema asekera mu mutima. Muranyumva neza? Asekera mu mutima, ntabwo yasetse byumvikana. Yasekeye muri we indani, ariko kuko Uwiteka arara aho ngaho yambaye umubiri, amenya yuko Sara asetse. Abwira Aburahamu ngo kubera iki Sara asetse? Wenda Aburahamu yajyaga kuvuga ati ariko ibintu ntumvise wowe byumvise gute? Ariko yari yamaze kwishurirwa, amenya ko uwo nguwo uri imbere ye ari Elohim, Imana yihagije, Imana itagira umujyanama, itagira uyifasha, izi byose, ishoboye byose, ishobora no kubera hose icyarimwe. Amina. Aravuga ati Sara arasetse. Sara mu ihema aravuga ati reka urambeshyera ntabwo nsetse. Uwiteka aramubwira ati nyamara urasetse. Brana baratubwira ngo Uwiteka yashoboraga gukubita Sara kubera ko yafashe Uwiteka nk'abeshya. Yashobora kuvuga ati nibyo mwami, nubwo ntasetse cyane ariko nasekeye mu mutima. Icyansekeje nta kindi Mana ni ukubera ko byandangiranye. Iyo yivugira byo akeyerekana ko aravuga ati ikintu kinsekeje nawe cyagusetse. None se ni hehe kuko wabonye umukecuru w'imyaka 90 abyara? Nta hantu twigeze tubibona. None se nari kubura guseka gute Nyagasani? Yaza guca bugufi, ariko yarahakanye. Yahishe intege nkeyaza, yahishe kutizera. Yaza kuvuga ati ngize kutizera Mana, nkiza kutizera kwanjye byajyaga gukunda. Burana baratubwira ati Imana yashoboraga gukubita Sara, ariko kuko Imana ntabwo yarebaga Sara. Imana yabonaga Sara ruko imurebeye muri Aburahamu. Akatubwira ko ni nayo mpamvu uyu munsi Imana idashobora gukubita umugeni wa Yesu Kristo. Amina. Kubera ko ntabwo ari we Imana ireba, ahubwo imureba inyujije mu maraso ya Yesu Kristo. Amina. Hanyuma Uwiteka ariko ntabwo kutizera ntabwo guhagarika Imana. Gushobora kwica umutizera, ariko Imana ntibura gukora. Urumva Uwiteka wari aho ngaho ni wari wabahinduriye amazina mu gice cya 17, kandi mu gice cya 18 niho ibyo ngibyo biri kuba. Hanyuma bigaragara ko Imana imaze kurondora ibyari mu mutima wa Sara. Sara gaseka, ariko ntibyabujije Imana gusoza isezerano. Nubwo yasetse, ariko Imana ikintu yakoze ni nacyo tuzareba kugira ngo Sara abashe kubyara umwana. Ntabwo yamubyaye mu buryo bwe bw'imyaka 90, byasabye ko habaho guhinduka. Amina. Arongera kuko yaravuze ati bishoboka bite ko umugore imyaka 90 maze imyaka 45 naracuze, sinjya mu mihango y'abakobwa, none se uwo mwana azava he? Uwiteka aravuga ati ariko hari kinanira Uwiteka se? Hari ikintu kibaho kinanira Uwiteka? Buranamu yabwirije nicyo kibwiriza. Hari ikintu gikomeye gishobora kunanira Uwiteka?
wowe wireba ku busaza bwawe, wireba ku gukomera kw'ikibazo ufite, ahubwo reba ku Mana ishobora guhindura ibikomeye ikabigira ibyoroshye. Reba ku Mana ishobora guca inzira aho itari, hanyuma ugume mu kwizera, ugirire Imana icyizere, uvuge uti Mana ndacyagutegereje no kugeza n'uyu mwanya. Amina. Nimba ibintu byanze, komeza ugirire Imana icyizere, komeza ukunda Imana, komeza uyizerere ku ijambo ryayo. Isezerano ryayo naho ryatinda ntabwo rizahera, ujye uritegereza gusohora rizasohora. Hahirwa uwizera yuko ibyo wabwiwe n'Uwiteka bizagira gute, bizasohora. Niyo mpamvu nubwo byaba bikomeye gute, Sara yarebaga ku bukecuru akibaza aho bizanyura, Abisirayeli barebaga ku nyanja bakibaza aho inzira izava, ariko inzira yari iri mu Uwiteka. Amina. Umwana yari ari mu Uwiteka, nicyo cyatumye Sara Imana imuhindura, arongera asubira muri systeme ya kera, ahinduka umujene. Aburahamu ahinduka umujene, kugira ngo uwo wari ufite, Bibiliya tubwira ngo umubiri wari umaze kumera nk'ugize gute, nk'upfuye. Yandi magambo ngo muri kumva byari byo, ntabwo yari akiri umugabo. Sara ntabwo yari akiri umugore. Abari abantu bari aho gusa bategereje kwipfira, yari umukecuru n'umusaza. Ariko Imana irongera ibahindura abajene, kugira ngo wa mwana w'isezerano babashe kumwakira. Amina. Branamu nibyo atubwira ati icyo ni igishushanyo cyiza cy'iby'Imana izakorera umugeni, kubera ko mw'iyi mibiri dufite ntabwo dushobora kwakira umwami. Birasaba ko habaho impinduka, tukongera tugahinduka, tukambika ubwiza, tugasubira kuba abajene, tukagira ubuzima buzira umuze, tukagira ubuzima budapfa. Hanyuma twamara guhindurwa, nibwo tuzagira gute, nibwo tuzajya gusanganira umwami ku bicu. Amina. Imana idufashe cyane. Iyo bavuze rero Luka 17, baratubwira ngo Seruta ni igihe cya Maraki 4 ndetse n'igihe cya Luka 17. Luka 17 ni cyagiye Yesu yasezeranyaga ko nibyongera kumera nk'uko byari bimeze i Sodoma, ayo mateka niyongera kwisubira, umwana w'umuntu azihishura. Amina. Umwana w'umuntu azihishura gute? Uko yihishuriye Aburahamu. Amina. Yesu yavuze ngo iki? Yesu yabwiye Abayahudi ngo Aburahamu yifuje kureba umunsi wanjye, kandi awubonye aranezerwa. Amina. Ese ubundi Aburahamu buriya yanejejwe n'icyo amaze kubona uriya munsi wa Yesu? Abonye umunsi wa Kristo yanejejwe n'iki? Ntacyo mwumvamo. Yarongeye umujene. Amen. Yongera yishimana n'umugore we, ahimbaza Imana, avuga amen. Umwana w'isezerano araboneka. Yesu yarababwiye ngo Aburahamu ataravuka ndiho. Ntabwo yavugaga inyama n'amaraso nk'umubiri, yavugaga Elohim wari wambaye umubiri ako kanya. Aburahamu atarabaho ndiho. Turi kumwe neza? Ntabwo yavuze ngo nari ndiho cyangwa nzabaho, yaravuze ati ndiho, kuko Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho. Hanyuma Aburahamu yabonye uwo munsi w'Uwiteka ryari, igihe Uwiteka yamugendereraga yambaye umubiri. Niyo mpamvu Yesu yabwiye Abayuda ngo Aburahamu we yifuje kureba umunsi wanjye, kandi igihe awubonaga aranezerwa. Ariko mwebwe mwarambonye, nyamara ntabwo mwizera, kubera ko mukomoka kuri so Satani. Iyo muza kuba muri abahungu ba Aburahamu n'abakobwa be, mwari kunyizera. Ariko kubera ko mukomoka kuri so Satani, kubera ko mutari imbuto z'Imana, niyo mpamvu mutizera. Turi kumwe neza, muri kubyumva neza? So Yesu rero natanga isezerano, avuga ngo kubera ko nigaragaje kwa Aburahamu, écoutez bien, kubera ko nigaragaje imbere y'Abayahudi, yigaragaje imbere y'Abayahudi gute? Ni ikimenyetso ki Uwiteka yakoze kwa Aburahamu? Yarondoye ibyari mu mutima wa Sara, nubwo Sara ari mu ihema. Turi kumwe neza? Icyo cyari ikimenyetso cyerekana ko ari umwana w'umuntu. Amina. Igihe Yesu yazaga yambaye umubiri, Elohim, Imana ikomeye, kuzura k'ubumana kose kuri muri we, yakoze iki? Yarondoye, amenya Simoni Petro, amenya ko ari mwene nde? Simoni mwene Yona, mwene Yonasi. Mwigisha wamenye. Aha, byihorera, ndakuzi na so yitwa Yona.
uwo baramurondoye, arongera aza kurondora undi witwaga Natanayeli. Aramubwira ati burya Filipo nubwo aje guhamagara akubwira ati twabonye Mesiya, bisobanurwa ngo Kristo, nubwo wari utarakabyemera utangira kwivugishwa ngo i Nazareti se ngo hari ikintu kiza cyavayo, ngo none se burya cyagiye ukiri munsi y'igiti cy'umutini burya nakurebaga, kumbe burya wambonye. None se agitungukuzi amagambo yose yamubwiye, dore umwisirayeli utagira uburyarya, wamenye cyagiye atari yanaguhamagara burya nakubona. Hanyuma kuko baramubwiye ati twabonye Mesiya, none amugeze imbere Kristo nawe Mesiya akora ikimenyetso kigaragaza koko ari we Mesiya, arondora, amenya ibyo mu mutima, amenya ibihishwe. Hanyuma aramubwira ati umwisirayeli utagira uburyarya, ati wamenyeye he? Wamenyeye? Aramubwira ati rega nacyagenda nakubonye. Ahita amubwira ati menye yuko uri umuhanuzi kandi uri umwami w'Abisiraheli. Amina. Niki cyamubwiye ko yari umwami? Niki cyamubwiye ko ari umuhanuzi? Niki cyamubwiye yuko ari we Mesiya? Nuko yakoze ikimenyetso cyerekana ko ari we Mesiya. Icyo kimenyetso ko ari ukurondora ibiri mu mitima y'abantu. Turi kumwe neza? Ageze imbere wa Musamariya byagenze gute? Ntabwo mubyibuka? Yageze amusanga kwiriba. Niyo mpamvu tuya tuvuga ngo nta hantu Imana itasanga umwana wayo. Nushaka warazimiye bigeze gute? Kubera ko Imana yo iyikurebeye muri Kristo ibona izina ryawe ryanditse. Amina. Nushaka uri mu byaha bimeze bite, ariko Imana ku isaha yagenwe izakugenderera, izagushaka. Ntabwo ari twe twakunze Imana, niyo yadukunze. Amina. Nta nubwo ari twe twashatse Imana ko ntabwo twajyaga kwishakira, ahubwo niyo yadushatse. Amina. Niyo mpamvu Yesu yiyumvisemo ko agomba kunyura i Samariya, kubera ko yarazi ko hari abahungu n'abakobwa b'Imana. Amen. Niyo mpamvu Imana yagiye dutoragura ahantu henshi hatandukanye, muri pubere zitandukanye, ariko yaradutoraguye. Ntabwo ari twe twayishatse, ni Imana yadushatse. Yesu aragenda yicarira ku iriba, abigishwa bajya gushaka ibyo kurya. Hanyuma yarabizi n'isaha uwo mugore ari buzire. Burana baratubwira ngo ntabwo uwo mugore yagiyeho mu gitondo. Mu gitondo hajyagayo abagore bafite abagabo bubatse ingo. Saa sita hajyagayo ba maraya kuvoma. Nimugoroba hakajya kuvoma abakobwa b'amasugi. Niko umuco mu Bisirayeli wari umeze. Hanyuma Yesu agenda mu masaa sita, mbega hahandi abamaraya baza kuvoma. Yarazi n'igihe bagirayo, yarazi ibyo byose. Y'Imana iri buguhamagare ntiburi kibishyira muri wowe. Yiyumvisemo ko nawe akwiriye kujya kugira gute, gushaka amazi. Asize umugabo maraya ye mu rugo, asize umugabo mu rugo, afatiranye njye gushaka utuzi two kunywa cyangwa two gukaraba, ntawamenya icyo yashakiraga. Ariko kwari kugira ngo agirane contact, kwari kugira ngo ahure n'ijambo. Ntabwo ushobora kumenya aho uzahurira n'ijambo. Umuntu nakubwira ngo ariko urabizi di, uziko nshaka kuzajya gukizwa hariya, uzamubwira uti urambeshya cyane. Nta muntu ugikizwa yabishatse. Gukizwa ni nko gufatwa mu rushundura. Gukizwa ni ugufatwa mu maboko y'Imana, ni ugushakwa no gufatwa n'Imana. Kuko Imana igufata mu gihe utabitekereza, mu gihe utazi, mu gihe utibwira. Imana iragufata ikakubwira ngo aho ngaho uri ntabwo ari iwanyu. Amina. Yesu rero aragenda yiyicarira hariya ku iriba. Wa mugore araza asanga Yesu yicaye aho ngaho afite ikivomesho. Yesu aramubwira ati niko mpa amazi yo kunywa. Ati birashoboka wowe ukaba uri Umuyuda, njye nkaba n'Umusamariya ugatinyuka ukambwira ayo magambo? Ntabwo bishoboka. Yesu uzamagambo yamubwiye, iyo umenye impano y'Imana wowe ukamenya no gusabya amazi wariwe, niwe wakamusabya amazi yo kunywa, akaguha amazi kuburyo utazongera kugira inyota ukundi. Ati sinzongera kugaruka kuvoma. Atakaguha amazi azakumara inyota ndetse no mu bugingo buhoraho. Ati genda ujya kuzana umugabo wawe. Burana baratubwira ngo kumubwira ngo ujya kuzana umugabo wawe kwari kugira ngo akomeze kumwiyegereza, akomeze kurondora ibiri mu mutima we. Aramubwira ati no, nta mugabo mfite. Okay, ubivuze ukuri. N'ubusize mu nzu ntabwo ari uwawe. Wigeze kwiba ufite batanu, ariko n'ubusize mu nzu nawe ntabwo ari uwawe. Batubwiye ko kuko nubwo ari maraya yajyaga mu rusengero, buriya mu nsengero nyinshi harimo za maraya
ziri mu nsengero, ariko umunsi nugera Imana izazihamagara. Amina. Ntimuzamubaciraho iteka rya burundu, sibyo? Ahubwo mujye mukora ku buryo mwabagerageza kubajyanira umucyo w'ijambo ry'Imana. Avuga ati batubwiye ko umunsi Mesiya azaza ari uzatubwira ibi ngibi nk'ibi uri kumbwira. Ati erega niwe muvugana. Rabi, menye yuko uri umuhanuzi koko. Amina. Amenya yuko ari umuhanuzi. Kube niki cyatumye amenya ko ari umuhanuzi, cyangwa se umwana w'umuntu, cyangwa ko ari we Mesiya? Niki cyatumye uriya mugore abimenya? Nuko yarondoye imibereho ye akayimubwira. Amina. Icyo nicyo cyari ikimenyetso cya Mesiya. Noneho asiga ikibindi hasi, aragenda ajya mu murwa, avuga ati ibintu ntabwo nabyiherera n'abandugu, reka njye kubwira bene wacu nabo baze barebe uyu muntu nanjye nabonye yuko yabariwe. Avuga ati muze murebe umuntu wambwiye ibyo nakoze byose, murebe ko yabariwe Mesiya. Njye nemeye niwe jambo, niwe wa muhanuzi ukwiriye kuza, nta wundi nuriye. Baraza nabo umudugudu wose, biri avuga ngo umudugudu wose uramwiyumvira, bahindurwa n'amagambo ababwiye. Amina. Burarama akatubwira ngo Yesu kugira ngo avuge atyo, uko byari bimeze muri ya minsi yo kwa Loti, ni kimwe nuko yabikoraga igihe yari yambaye umubiri. Ariko igihe yabikoraga yambaye umubiri, nta munyamahanga yabikoreye. Ni nayo mpamvu yabwiye Abisirayeli ngo muramenye, ntimuzajye mu banyamahanga, ahubwo mujye mu miryango 12. Intama z'imiryango 12 zazimiye. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko Yesu aza yaraje agenderereye Abisirayeli, hanyuma bamwanze nk'agakiza kabo, ahindukirira abanyamahanga. Amina. Niyo mpamvu yavuze ngo mu minsi ya nyuma, ubwo bizamera nk'i Sodoma n'i Gomora, umwana w'umuntu azongera agire gute? Yihishure yambaye umubiri. Amina. Ryari isezerano Luka 17 ry'uko Imana izatwihishurira natwe nk'abanyamahanga, tukabona ibyo Aburahamu yabonye, Imana yambaye umubiri ivugana nawe, irondora biri mu mitima nk'ikimenyetso cya nyuma mbere yuko Sodoma icirwa ku iteka. Imana yambaye umubiri, irondora ibyari mu mutima wa Sara mbere yuko igihe cy'Abisirayeli kirangira, kuko cyararangiye. Turi kumwe neza? Igihe cy'Abisirayeli cyo kugendererwa cyararangiye, gishyirwaho iherezo. Mbere yuko kirangira, Imana yambaye umubiri yigaragaje hagati yabo yitwa Yesu Kristo. Amina. Ikimenyetso yakoze imbere y'Abisirayeli n'Abasamariya kwari ukurondora ibyari biri mu mitima yabo, ibihishwe byo mu mutima. Hanyuma ntabwo yigeze abikora imbere y'abanyamahanga, yanababujije no kubajyamo. Niyo mpamvu yasezeranije ko Luka 17 ibyo byabaye icyo gihe bizongera kuba, kugira ngo natwe atatugenda mu mwenda. Kubera iki? Nimba arabikoreye Aburahamu, kandi niwe data, nimba arabikoreye Abisirayeli, akabikorera n'Abasamariya, twebwe yaba duhoye iki? Niyo mpamvu Buranama tubwira ngo Imana ntabwo ashobora kutugenda mu ideni. Niyo mpamvu yasezeranije ko mu minsi ya nyuma, ubwo bizaba bimeze nk'i Sodoma n'i Gomora, ya mateka yakozwe i Sodoma azongera yisubiremo mu minsi y'imperuka. Elohim azongera yihishure yambaye umubiri. Amina. Azongera yihishure akoresha umubiri w'inyama n'amaraso. Imana dufashe cyane. Niyo mpamvu tubwirwa ngo c'est le temps de Malachi 4 et Luc 17. Iki ni igihe cya Malaki 4, nko kuvuga umuhanuzi Eliya wagombaga kuza, ndetse na Luka 17 kwigaragaza k'umwana w'umuntu mbere yuko Yesu Kristo agaruka. Amina. Muri byumva neza? Uko myumva niko mubyumva? Mbere yuko Kristo Yesu agaruka, agomba kuza akishura hano ku isi, akishura imbere y'abanyamahanga, agakora nka bya bindi yakoraga. Niyo mpamvu Frere Branham, Imana muri we yarondoraga ibyabaga biri mu mitima y'abantu, akamenya ibihishwe imbere y'abantu, nk'uko Yesu yabimenyaga mu gihe yari mu isi yambaye umubiri. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. C'est le temps de Malachi 4 et de Luc 17:30. Ni igihe cya Malaki 4 ndetse na Luka 17. Mujye mumenya, iyo bavuze Luka 17 mwumva iki? Luka 17 iyo ivuzwe ugomba kumva Imana yihishura yambaye umubiri.
amina. Mbere yuko Yesu Kristo agaruka, nuko igihe cyagiye twakabaye twijira neza, ariko igihe cyaducitse. Mbere yuko Yesu Kristo aza bwa kabiri, agomba kongera akaza mu buryo bw'inkingi y'umuriro, amina. Nk'uko yabikoze mu Isiraheli, nk'uko yabikoze kwa Aburahamu, akagaruka nanone mu buryo bw'inkingi y'umuriro, agakorera mu mubiri w'umuntu. Iyo niyo Luka 17, akarondora ibiri mu mitima y'abantu, kugira ngo Yesu Kristo atatugendamo umwenda, amina. Mbere yuko Yesu agaruka cyangwa aza bwa kabiri, atunguka ku bicece gutwara umugeni, intama z'Imana cyangwa abizera bakino gihe cya nyuma bagomba kubona Imana yambaye umubiri, kuzura k'ubumana gukorera mu muntu umwe, amina. Ariko atari mu buryo bwo guturamo, atari mu buryo bw'ubuturo. Iyo tuvuga ubuturo, ni ukubamo none ejo bundi umwaka, imyaka 2-3, ahubwo ni uko iyo nkingi y'umuriro ariwe Elohim, ariwe marayika w'isezerano, ariwe Yesu Kristo, iza ikagaruka mu itorero, igakoresha umubiri w'umuntu, igakoresha umubiri w'umuhanuzi, hanyuma ikarondora ibiri mu mitima, hanyuma yarangiza kubikora, ntabwo igumamo forever, ikongera igasubirayo. Ngira ngo mu minsi yashize twari twarabibonye, bisa no kongera kubisubiramo, kubera ko ni message igenda yigarukamo, amina. Nuvuga ngo kuzura k'ubumana kose mu buryo bw'inkingi y'umuriro kukongera kukaza mu isi, nibyo Branham yita ko ari ubwiru bwo kongera kugaruka kw'inkingi y'umuriro mu itorero, amina. Le mystère de la colonne de feu dans l'église, ubwiru bw'inkingi y'umuriro igaruka mu itorero kubwo guhishura ijambo, amina. Ntabwo ari ukuza gutura mu mubiri w'umuntu umwe, ni ukuza gukorera mu mubiri w'umuntu umwe, ariko ituye mu mubiri w'itorero ryose, amina. Yamara gukorera mu muntu umwe, ikongera igasubirayo, ikamukoresha igihe ibishakiye. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ngiyo Luka 17. Iyo bavuze Luka 17, mujye mumenya ko ari ugukora kw'Imana yambaye umubiri w'umuntu, nk'uko byari bimeze igihe yari kumwe na Aburahamu, nk'uko byari bimeze mu Isiraheli. Ngiyo Luka 17, isezerano risumba andi masezerano yose muri Bibiliya, amina. Isezerano Imana ihamagarisha umugeni wa Yesu Kristo, twarabibonye abo twari kumurushiza. Umuhamagaro wa nyuma unyura muri Luka 17. Luka 17 ikaba ikimenyetso, ijwi rikaba Malaki 4. Luka 17 ikaba ikimenyetso gikurura abana b'Imana kugira ngo bamenye gukora kw'Imana hagati yabo, hanyuma Malaki 4 ikaba ijwi ry'Imana rihamagarira umugeni kugaruka ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, amina. So nibaze bavuga Luka 17, mujye mwumva gukora k'umwuka wera, gukora kwa Elohim, inkingi y'umuriro mu itorero, ihamagara umugeni wa Yesu Kristo. Nicyo kimenyetso cya nyuma Aburahamu yabonye, amina. Branham akatubwira ngo ni nacyo kimenyetso cya nyuma umugeni wa Yesu Kristo agomba kubona mbere ko Yesu Kristo agaruka, amina. Niwo muhamagaro wa nyuma uhamagara umugeni wa Yesu Kristo. Branham akavuga ngo Mana iyaba wakanguraga bene data bakamenya kuko ariko kugendererwa kwabo kwa nyuma, amina. Kugendererwa na Elohimu yambaye umubiri, bakamenya ko ariko kugendererwa kwa nyuma, bakamenya ko ari muhamagaro uheruka, hanyuma bakizera bagatunganya amatara yabo. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Icyampa tukizera amasezerano. Nimba Bibiliya tubwiye ko, nimba Branham tubwiye ko iri Luka 17:30 niryo sezerano ry'ikirenga mu masezerano yose ari muri Bibiliya yose. Kubera iki? Kubera ko ni hahandi Imana yihishura yambaye umubiri w'umuntu, amina. Inkingi y'umuriro, kuzura k'ubumana kose kugakorera mu muntu w'inyama n'amaraso, mwene data umwe hagati muri twebwe, Imana igakoreramo. Niryo sezerano riruta ayandi masezerano yose. Ndetse n'umuhamagaro w'umukwe ahamagara umugeni, naho ngaho unyurira,
Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu muri ino minsi ya nyuma tugomba guhishurirwa gukora kw'Imana hagati yacu muri ino minsi y'imperuka. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ngira ngo Branham akomeza tubwira ngo toutes ces prophéties, ubwo buhanuzi bwose, c'est parfaitement déclaré dans les Écritures, byamaze kuvugwa mu byanditswe, ce qui se rapporte à ce jour, ibirebana n'uyu munsi turimo, n'iki gihe turimo, nous les voyons se dérouler ici même, kandi tukabibona bisohora hagati yacu uyu munsi. Uwiteka Imana bamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Hari ibintu bigomba kubaho mbere yuko Yesu Kristo agaruka aje gutwara umugeni, cyangwa aza bwa kabiri aje kuzamura itorero. Uwiteka bamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nizeye ko twize. Amen. Nizeye ko twize, ariko nanone nizeye ko turabigishwa beza. Amina. Nizeye ko turi abanyeshuri beza batigira kugira ngo bisigare aho babyigiye, ahubwo mureke tujye dora twibuka amasezerano y'Imana no gukora kwayo hagati yacu, tubiha agaciro, tumenye, duhishurirwe icyo Imana yakoze muri iki gihe cya nyuma. Imana ibamugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Reka duce bugufi dusenga Imana, hanyuma ubwo Imana nibishaka tuzongera undi munsi. Nizeye ko kandi Imana izakomeza kubaha imigisha, nizeye ko muzakomeza gukunda Imana, nizeye ko muzakomeza gukunda message mukayisoma cyane, mukayikunda, mukayibamo. Nizeye ko mbega nk'uko umugeni akunda umukwe, niko mugomba gukunda iri jambo, kuko iri jambo ni umukwe, kandi tugomba kuba umwe na rino jambo. Mugire umwete n'umuhati byo gukunda no gusoma message y'igihe cya nyuma. Uwiteka bamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye Mwami Imana yacu, tugushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimira ko utaduteraniriza ubusa, tugushimira ko utavugira ubusa hagati yacu, kandi ijambo ryawe ntirishobora kukugarukaho ridakoze umurimo waritumye. Reka iri jambo ribe imbuzi kuri buri mwene data na mushiki wanjye, bityo buri wese ategure itara rye Mwami, buri wese ashake amavuta, buri wese ashake mu maso hawe, buri wese yihane, twese hamwe duhindukize intambwe zacu, tugendere mu ijambo ryawe ryose. Reka tukwizere tumara amajemana, dutandukane n'igisi, dutandukane na kamere, twomatane n'ijambo kuzageza ubwo uzagaruka. Imbaraga zose z'umwijima, imigambi yose ya Satani, byose bihinduka ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Bohora bene data n'abashiki banjye, buri wese umutera umwete ndetse n'umuhate byo gushaka mu maso hawe, buri wese arushaho gukunda no kwitondera ijambo, aba ari ryo riba ku mwanya wa mbere mu mibereho yacu ya buri munsi. Nuko data mwiza, ukomeze duhe guhishurirwa, tumenye gukora kwawe hagati yacu, tumenye n'intego yatumye ukora utyo, kuko ari ukugira ngo uduhamagare, utwinjize mu bwiza bwacu bwaduteguriye uhereye kera. Urakoze Mwami mwiza, tugushimiye ko twumvise. Ukomeze rero kurindira ijambo rya mu mitima yacu, kandi urishyireho ikimenyetso Mwami. Icyo twifuza nuko tuzasanga mu mahoro, twitegujwe ubutumwa bwiza bw'amahoro, twambaye intwaro zose z'Imana, twambaye gukiranuka guheshwa n'ijambo, maze databuja ubwo uzatwara umugeni natwe tuzazamuranwe nawe. Nuko ukomeze kubana natwe, ushyire maranata mu mitima yacu, ushyire urukundo rw'ijambo mu mitima yacu, maze databuja nugaruka uzasange turabera. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uwiteka abaho umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.